Yes, reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trend nkuko bisanzwe. Reka bibona byose. Yaramutse neza. Ziriya dance nabonye. Ari ukuntu babikora gusa byonyine gakora. Gute se? Ikirimba se? Biterwa n'ukuntu. Biterwa n'ukuntu wumva injyana nko kugitsirimba nyine hari abantu batasirimba kimwe. Yes, reka tubahe ikaze nanone ikiganiro ni showbiz trend minisitiri ku munsi wa gatatu ku itariki ya 30 ukwezi twagushyizeho akadomo uvuga ngo ejo ni umunsi wo kwibohora. Ejo ni umunsi wo kwibohora cyangwa kwibohora independent day. I'm sorry, twabyibukaga kera kubera amakonje. Amakonje ikindi nabyibukaga nko muri primaire niho babitubazaga cyane. Katoza amatariki ukaba uyazi mu mutwe ariko ubu shame on me rwose kuba nari mbijijwe. Ari ukuntu biba kubera ukuntu byegeranye abantu bakunda kubyitira. Yes, turizera rero ko ibintu ari fresh aho muherereye kandi naho bitameze neza wihangane. Ntabwo igihe cyose ntabwo ubuzima buba ari flat. Igihe hazamo ibibazo bisaba kuzamuka umanuka urumva rero ntabwo biba byoroshye. Nimba bitameze neza nawe aho uri wihangane kandi wiragize Imana kuko buriya niyo migenga wa byose. Hanyuma icya mbere cyo ni uko niba udukurikiye uri muzima uracyahumeka. Twifurije kubana natwe kandi tukifuriza kumera neza. Hari igihe nyine cyashobokaga ko ubu byari gucya utakiri hano ariko igihe udukurikiye nyine ubundi uracyameze neza. Reka ukomeze wishimire ubuzima hanyuma ku munsi w'ejo ku buryo uzayishimira biraterwa n'uyu munsi ukuri bukore nk'uko Quote of the Day y'umunsi washize w'ejo yatubwiraga. Yes, hanyuma nk'uko bisanzwe nyine wari umaze kubivuga reka duhera kuri Quote of the Day. Nyuma ya Quote of the Day ubutumwa bwa chap chap hanyuma nyuma yaho tugahita dukomeza ku makuru agiye atandukanye. Uyu munsi tugufitiye MC Tino wikomye ishyirahamwe ry'abahanzi Tino ufite Kid Gaju. Hari umukunzi wacu watubaje amakuru ya Kid Gaju. Avuga Kid Gaju ameze ate? Ubungubu twamaze kumenya aho yari amaze iminsi ari cyangwa se ibyo yari arimo ntuza gucikwa. Hanyuma tukaba tubafitiye umwe mu ba DJ mu Rwanda. Abantu benshi bagiye bakomentinga ngo ibintu by'ishyari muze kutubwira ku bintu by'ishyari namwe niba mubona ari ishyari bagize Caspi. Ariko ubu ngubu turababwira umwanya ariho ubu ngubu uko byagenze mu marushanwa yari arimo. Yego, reka duhere kuri Quote of the Day kapona tujyane kuri Quote of the Day. Yego, Quote of the Day y'uyu munsi iragira iti difficulties in your life don't come to destroy you. To help you realize your hidden potential. Difficulties in your life don't come to destroy you, but to help you realize your hidden potential. Yego, ugenekereje mu Kinyarwanda bikugora cyangwa se biri ibintu bigoranye mu buzima bwawe ntabwo buri gihe biza bishaka kugusenya. Ego, ntabwo buri gihe biza bigamije kugusubiza inyuma cyangwa kuguca intege. Ahubwo hari igihe biza kugira ngo bikwereke izindi mbaraga cyangwa ubundi bushobozi ufite muri wowe. Ntabwo buri gihe biza kugira ngo bize kugusenya, ahubwo hari ibiza bigira ngo bigaragaze icyo ushoboye kurenza ibindi potential cyangwa se ibintu wifitemo imbere kugira ngo nawe wimenye uriwe. Yego, ariko ubu ufite imbaraga muri wowe cyangwa hari ikindi kintu ushoboye ariko kitarasohoka ngo kijye hanze. Rero ikibazo iyo kije uburyo byitwaramo nibwo uhita uvuga ati man, siko burya bya bintu narimbishoboye. Siko burya bya bintu nabikoraga neza. Nawe ugasanga utari ubizi ko icyo kintu ushobora kugikora neza nk'uko wari ugikoze cyangwa ubwo bushobozi n'izo mbaraga ntabwo wari uzi ko nawe ubyifitemo. Rero nibyo, ntabwo twagakwiye kwanga ibintu inzitizi mu buzima, ibintu bigiye tugenda tugogana nabyo mu buzima, kuko akenshi usanga biduha imbaraga cyangwa se bituma twisobanukirwa uwo turi we, ibyo dushoboye ndetse n'ibyo tudashoboye. Yego, ukamenya ibindi rero wari ufite muri wowe indani ariko utari uzi kuko nta handi wari kubikoresha. Rero turabifuriza namwe
kuguma gutwaza gitwari kuko ibintu byose bije uhita umanika amaboko ahubwo ushaka uburyo bwose bushoboka ubwo ufite kugira ngo wikure muri ibyo bintu hanyuma nibwo uzamenya ibyo ushoboye kurusha ibindi yego n'ubundi bushobozi wifitemo iyo niyo cut of the day y'uyu munsi hanyuma yego ku butumwa bwa chap chap utumwe bwa chap chap ndahera ku mukunzi wacu uri Musanze witwa Ganza ndizera abadukurikiye ameze neza natwe turamubwira tuti uri umuntu wacu w'imbere hanyuma ku butumwa bwa chap chap uyu nguyu ati bonjour des amis turabakunda noneho Bujumbura hahiye agira inkuru ati unyuzeho wese wumva ngo ni wanzonze ahantu hose niyo ndirimba ivuga noneho kuba yakoze ele n'ikindi kirongo wari uzi ko Oleg ari we murundi wa mbere ukorewe na element nzonze yandirimbo Oleg yakoranye yandirimbo iratwika ati hello Ivan na Jacobine mwaramutse neza arimba kumbuye ni Florence batsinda Florence ariko wari waragiye ko nzi neza kuryohereza n'ubutumwa mbere y'ikiganiro wari waragiye he tumwite fofo ati ni Clementine ndabasuhuje Nyamagabe mu murenge wa Kaduha turabakurikiye asantana ubundi butumwa bwa nyuma ati morning Ivan na Jaco mwaduhamagariye slim blip mutubwira amakuru ye thanks ni Samu Nyamata nizera ko n'ubushize yari yabitubwiye ku munsi w'ejo twamwemereye ko turi ntabwo none se urumva twese tumamagara sana nabo na ariko dufite ibindi rega dufite ibindi turi bukugezeho ntabwo uri burambirwe wowe ntuge kure kuko niba ari n'utundi wari ugiye gukora ariko dushobora kuba dutegerejeho cyane ko ubungubu abanyeshuri bari mu rugo yego reka bari cyo duheraho abiga bataha ntabwo bigeze bajya ku ishuri oya bizatangira ejo ariko hari abo twahuye bari gutaha ya yesu ariko urumva mu gitondo nza ku kazi hari abanyeshuri nabonaga bari gusubira iwabo byose birashoboka reka bari cyo duheraho ko ku munsi w'ejo amabwiriza mashya ajyanye no kwirinda icyorezo cya covid yagiye hanze nyaboneka nahacu twese ni urugamba turiho twese si abanyarwanda gusa cyangwa si u Rwanda gusa n'isi yose muri rusange duhanganye na covid rero nahawe nawe wumve ko ufitemo uruhare rwo kugira ngo iki cyorezo kitakugeraho cyangwa kitagera ku muntu muri kumwe aho hafi yawe kwirinda rero reka tubigire ibyacu twubahirize amabwiriza ubu Samoya rimaze rabanogega bine Samoya none ibintu byagiye kuri saa kumi n'ebyiri ibintu ntabwo biribuze koroha ariko biraza koroha nitubifatanyamo cyane ko ubushize bari bavuze ko isamoya tuzabimenyeshwa ingamba nyuma y'ibyumweru bibiri hashize icyumweru kimwe bahise batubwira ibindi nuko bari kubona umuvuduko rero natwe tugomba gukaza umurego kuko turamutse niko mbitekereza leta n'umubyeyi turamutse twitwaye neza abantu bakagabanuka icyumweru kimwe tubavuga ati noneho subire saa yine no du club dukore n'amasho rero dufatanye kugira ngo dukomeze nyine turebe ko ibintu byavaho natwe tukosubira mu buzima busanzwe yes hanyuma tuvuye kuri icyo ngicyo ku munsi w'ejo tumaze iminsi tubabwira ko Ish Kevin yatawe muri yombi ari gukurikiranwaho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge ku munsi w'ejo ku mugoroba umuhanzi akaba n'umunyamakuru witwa MC Tino akaba na MC mushyushya rugamba MC Tino yifatiye ku gakano ishyirahamwe ry'abahanzi aravuga ati rwose ibi bintu ntabwo byumvikana iri shyirahamwe rimaze iki ati iri shyirahamwe nimba umuhanzi afungwa mukagenda mukicishikira ntimugire icyo muvuga tigishyirahamwe kweri rimaze iki nyatare ubundi ati reka mbaze nka asosiyasiyo y'abahanzi imaze iki niko yapostenze ati kuki mwumva umuhanzi afunzwe mukigira nkaho ntacyo ntacyabaye mwana atashyiraho hashtag ati free ish kevin kapona dufashe ubwo butumwa abutwereke kugira ngo abantu bose bawusome ni ubutumwa yanyujije ku rukuta rwe
rwa WhatsApp bizwi nka stati ishyire kuri stati ya WhatsApp rwose wumva ari kuvuga ati reka mbaze ku mugoroba rwose nk'ihuriro ry'abahanzi rimaze iki kuki mwumva umuhanzi afunzwe mukigira nkaho nta cyabaye Nta cyabaye mwana. Free ish Kevin. Arangije ahita yongera. Kabiri niyo yansekeje. Aka kabiri ntabwo koroshye. Twereke abo kandi ka kabiri. Yahise avuga ati ndabizi. Umunsi umwe asosiyasiyo y'abahanzi zandika ivuga ngo RIP MC Tino. Ntimuzabyandike pe. Tugende muzabyandike umbwira ngo RIP. Ngo ibiki wapi ibyo ntimuzabyandike nimba umuhanzi afungwa mukicecekera sasa ibireka tubigarukeho twibaza ngo kubera iki yikomye iri huriro ry'abahanzi rifitanye niki kibahuza no kwifunga unifungwa rya Ishkevin kwanza aregwa iki cyangwa se afungiwe iki gukoresha ibiyobyabwenge iri huriro ry'abahanzi riraza gufasha icy'umuhanzi riramurekura cyangwa se rirajya kumufunguza kubera ko niba byamuhamye ntabwo mbizi sinzi nkeka ko ibingibi bishobora kuba hari undi mubano utameze neza wa MC Tino n'iri shyirahamwe ako ntabwo ntekereza ko rwose yagakwiye kubifatira ku gakano akavuga ngo free ish Kevin ikindi agahita avuga ati njye arimo nimba ibintu byari ngo gasosiyasiyo urumva tujuwe asosiyasiyo ntanubwo avuze abantu bafashe ish Kevin abamufite ntago we aravuga ati asosiyasiyo icya mbere cyo iyo umuntu aregwa icyaha gifitiwe n'ibimenyetso kuko byanze bikunze bifite ibimenyetso kuko abandi bari bari kumwe ibimenyetso bitagaragaye barabarekuye barataha Kevin we yasigaye kubera ko icyaha aregwa hari ibimenyetso bimuhama sibyo rero ntabwo ntekereza ko ishyirahamwe ry'abahanzi ariryo ryagakwiye ku intervena ngo murekure ish Kevin ahangaha njyewe ntabwo ndi bujye ku ruhande rumwe cyangwa urundi biraterwa n'icyo MC Tino ari butubwire ushobora gusanga hari abandi bahanzi bafungwa asosiyasiyo ikabafunguza wenda bakaba banze gufunguza ish Kevin nase kuki yazanye tekereza ku gaclose ka asosiyasiyo ntabwo ish Kevin ajya gufatwa cyangwa se ibyo yahowe hari aho byari bihuriye na sosiyasi byari biri ku giti cye kuko niwe bapimye niwe bafite yari mpamvu yazanye amasosiyasiyo iyo close nayo ni ukuyitondera ikindi kintu hano nibaza ese MC Tino we aba muri iyo asosiyasiyo ish Kevin se we ayibamo ahubwo byibuze reka nkwereke ikintu numva wenda asosiyasiyo ya bishoboka asosiyasiyo yabufasha si byo ni nko kuvuga ngo kubera ko uriya ari umunyamuryango wacu asanzwe wenda atanga imisanzu n'iki reka tumufashe kubona umwunganira mu mategeko wenda bakaba bamwishyurira umuavoka ariko sintekereza ko turi kwibaza ushobora gusanga bitandukanye nk'ukuri we afite reka ku murongo wa telefone tuvugishe MC Tino atubwire impamvu yumva ko asosiyasiyo igomba kujya gufunguza ish Kevin kuko ntabwo bisanzwe ntabwo turumva undi muhanzi wenda asosiyasiyo yafunguje ariko wasanga binabaho yes ku murongo wa telefone turi kumwe na MC Tino Tino waramutse neza yego nitwa Ivan ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobin turi mu kiganiro show busy trend kuri BTN TV yego ariko ndi kumva uri kuvuga ukuntu ni amagripe ewana wihangane tanga wizi hafi Tino impamvu tuguhamagaye ku mugoroba twagiye kubona tubona ebana wanditse ibintu bikakaye cyane uruvuga ati asosiyasiyo y'abahanzi imaze iki ko nta kintu iri kuvuga ku ifunga rya ish Kevin wifuzaga ko asosiyasiyo ubundi ivuga iki kwanza Tino
ariko ibyo bintu byanditse ndacyakana byanditse kuri status yanjye wumva byanditse kuri status yanjye kandi nawe byanditse nuko njyewe ndi bamwe mu bayobozi iyo asosiyasiyo bari bafite nawe umuryango ubonye wumva nawe byanditse njyewe guhera kuri Kevin Kate ba David n'abandi n'abandi bagiye n'abandi bose bagiye bafunga ariko niba ari asosiyasiyo koko cyose n'ibidahari birasa ubwiza avuga ukuri kugeza igihe uvuye muri iyi si y'abazimu wowe na asosiyasiyo wenda ukurikira ku bandi pana gutegereza ngo wajye amakuru ngo ufite n'ibivugeho ngo ufite n'ibisiyo wowe uvuga uti ukeneye gutegereza bitiyeni byo gukora igihugu ngo ufite n'ayo yafunzwe niwe na asosiyasiyo nawe ugeze nicyo wakora byibuze n'umubaza by'uko ari kumwe muri kumwe na siyo wari umupolisi yarafunze abantu barafunze nta munsi n'umwe ndabona yaba kuri sitasi zabo kandi mbafite nimero zabo cyangwa se no kuri twita ya siyo ndavuga ayo mpamvu ndabyanditse njyewe ndavuga ngo ashitage furishi kevin kuko ubuzima turimo urabizi muri iyi minsi buragoye nk'amasitasi siyo nta makonsera ahari ntacyo ukeneye buratwishe urumva noneho umuntu arafunguye siyo nagenye tino byakubabaje birumvikana hanyuma tino na impamvu wavuze association kandi ari ikibazo kiri personal kuri Ishkevin ari we wafatiwe mu cyaha nka association yamarira iki Ishkevin usibye kujya kumusura kubivuga kumwihanganisha biriya bintu personal kuri Ishkevin ndabyumva siyo sindi kuvuga ngo abantu bifate neza ntabwo ndi gushyigikira icyaha siyo ariko umuntu aba umunyacyaha kugeza yakatiwe siyo burya atarakatirwa kuki abantu bamugira umunyacyaha mbaye ni ukuvuga ngo njyewe na tino n'umuntu umaze igihe kije muri showbiz siyo njyewe iti sipasi okeke Ishkevin yarenze ku mabwiriza wiki izi bati oke ndi iyo nzira siyo icyo ushaka ni ukuvuga ngo niba kirafunzwe urugero byibuze mbone bavuga ati asosiyasiyo bazi yishyamye ko tino twakira amakuru avuga ko umuhanzi tino yafashe muri ibi ngibi ariko natwe dukora ibishoboka byose byibuze arekurwe abona ubutabera ino wate mwaka turakosa amazi kandi gereza ni iy'abagabo nta mugabo udafungwa usohoke iwawe ugenda mu muhanda ukigera muri gereza wose urumva abantu batangira kugenda mbone nkuru ngo tinaganye na bta ngo oya ntabwo nishyigikire cya siyo ariko mu gihe turi umutima wumva mwamukatiye I'm not guilty you understand icyo ushaka ni ukuvuga bta munaza ariya munasura ariya mpande kumva umwariya kuri brigade wumva batwisenge baza bavuga ati mwatino ndabizi ibintu bari gukurikirana bike anigeze badafite n'umuriro w'amazi siyo na sosiyete mvuga ati nibo bikomeye ariko reka dushakire umuriro wa abcd don't let us fight for ourselves warangiza twebwe ngo ureke tuyobora amazi oya tino none se ubu Ishkevin wenda cyangwa n'abo bahanzi bandi bagiye bafungwa babaye batari muri asosiyasiyo akaba ariyo mpamvu wenda asosiyasiyo iceceka ikabihorera kubera ko wenda batayibarizwa niba Ishkevin atarimo iyobora mbere turavuga ngo mpamvu mpamvu siyo turi kuri bitiyeni yego turafunga ikiganiro cyangwa kirakuzo siyo nubwo nari live aho tuyumva ko mwunamye live niba nabwira byo narafata ariko gakasikinga nta zirumva ubona ko nabyo ndeba ndi kubivuga siyo niba tutazi ko mbwira ngo babaye batarimo ni ukuvuga ngo ntabwo biyaminiya impamvu tutanajyamo turareba ubwo se wajyamo ngo bigende gute wumva muri ibi bibazo wasanga turi guhura na byo nibwo bakaba bahaguruka kubera n'utayiri mu rumva avuga ati have to go in ntabwo dupfa gufa na reyo cyangwa se za kasi cyangwa ikipe nzayishakira umufana ubwisanzwe bwo gufana manyu
bibaze impamvu abasare batanayirimo ibi byose birimo abayirimo ibafasha iki genda bizi ndabizi ajya porosa irimo noneho bamufasha iki kandi mba mwese tuzajya tureka ibintu by'uburya Jehova muri show business I've been there wiza tusasiye rumva ishakaga ko indirimbo bigenda icuranga rumva na murama no kuri album yanjye nandi kintu nana postinze man nta kintu basobanukira man Dino ni ukuri turumva byakubabaje kandi ibintu uvuga ni uko mbabwira utabwira niyo mpamvu na leta ifata abahanzi nawe urumva turi nasi yanasaba ko no muri asosiyasiyo ubwacyo yuri asosiyasiyo y'abahanzi uyirimo n'utayirimo ugomba kumufasha kugira ngo nawe nawe turavuga ati abantu asosiyasiyo ya BTN niyo yanyishyuriye noya yanyishyuriye umuvoka rara niyo mpamvu ejo bundi nkahita no no muruza nazara n'abandi bose bagaragaye muze asosiyasiyo ya dukuje rara bose yakaga ariko tuzajyaho ntacyo bakora amaso Tino komeza ugire ibihe byiza kandi twifurize gukira manjine thank you very much but BTN thank you man uba mbabwiza ukuri man yego wenda sister wanjye uwo nguwo urumva ukore iyo muguma gukora neza you understand thank you so much Tino ndabakunda cyane man kubera kuri boss mwese iyo yes urakoze cyane Tino natwe turagukunda ndabaje mu kindi ni mu giye man maske staff man bo yo yego umuntu aba umunyacyaha mu gihe wamukatiye siyo mu gihe atarakatirwa kuki tugutererana mbwa sawa sawa Tino ngayo nguko hano hari ikintu cyo kwibazwa bya bindi nyine tuba tutateguye ibyo tuvuga ngo buri munsi turaza tukavuga ariko ugasanga hari abantu mutari kubyumva neza ibyo tuvuga ariko nyamara hari igihe ibyo tuvuga hari abandi baba bafite ibirenze n'ibyo bavuga bakaduha ibitekerezo uri kubona Iva niba hariho association ni iki niba umuntu adashobora gushyira hanze album ngo bamufashe by promoting iyo association ni iki ibintu Tino avuze ibintu tinavuze nibyo nange nari nabanje kukubwira ndakubwira nti numvaga association nubwo Kevin ari mu kibazo kiri person ariko nka association ishinzwe abahanzi yagakwiye kuba byibuze ariyo itanga update ku kibazo cya Kevin wenda bakavuga ati umuhanzi kanaka nkuko yarabivuze akavuga ati umuhanzi kanaka yafitawe muri yombi gutya na gutya wenda twamufashije kubona umuvu niyo batamwishyura yose ariko wenda bakagira icyo bakagira yakabaye ariyo address nkuko tuzaremenya umuhanzi wo muri Kina Music cyangwa se muri The Man cyangwa hehe aho hose ntabwo duhita tuvuga ngo umuhanzi kanaka ngo twibagirwe rebo arimo iyo igize ikimumariye niba ari association bagakwiye gufatanya nyine birenze ibyo kwitwa association gusa kugeza ubu nubwo tuzi abantu bari munsi ibyuyiyoboye nundi nyine abantu bangahe ariko ugasanga mu Rwanda dufite abahanzi benshi sinzi niba abo bandi atari abahanzi twagerageje gushaka abayobozi b'iyi association y'abanyamuziki ikuriwe na Intore Tuyisenge abahanzi n'abanyamuziki ariko bose abahanzi n'abanyamuziki bose si kimwe aba mu buhanzi abarimo benshi ariko ubwo abahanzi n'abanyamuziki nuko hano twari turi kuri side wenda y'abanyamuziki kuko nibo bamaze kugaragarwaho kesi nyinshi n'izo gufungwa urumva byaravuzwe cyane baranivugira yego iki twagerageje gushaka abayobozi bo muri iyi federasiyo mba ari federasiyo asosiyasiyo ariko twabuze Tuyisenge telefone ye ntayiriho nimero ze mfite zose nta nimwe iri gucamo nyuma ya Tuyisenge nta wundi muyobozi nzi naho ndi muyobozi nzi muri ishyirahamwe wavuga ngo byibuze wabaza uyu nguyu akaba ari uguha amakuru iyo ni weakness nanone kandi akandi kantu Tino yasorejeho yavuzemo yavuze ati ni iki kizanyatira kujya muri asosiyasiyo mbaye ntanayirimo ni iki gikorwa mukora mukorera n'abarimo
kishobora gutuma nanjye nifuza kuba muri iyo association. Mu ndakubwiza ukuri byibuze bifashe bakajya gusura Ishkevin. Kumusura gusa yazavamo hariya urabize umuhanzi wese yafunzwe yasohotse asohoka ashimira abamugize abamusuye abamufashije. Byanze bikunze muba yashimira yavugamo na association. Icyo gihe association imwegera ikamubwira iti turagukeneye ntabwo yabyanga. Tuvuze ngo association niba byarabaye ni byaha byiwe biri personal ibyaregwa akamubwira ati rero Ishkevin gutya na gutya niba warafashwe ku bimogi cyangwa se ku bindi biyobyabwenge jya witwara gutya. Tumere gutya abanyarwanda badukeneye gutya agire n'inama ntabwo tuvuze ngo nibindi. Yego, association niyo yagakwiye kuba iri kubafasha iberekera uburyo bakushaka gucuruza umuziki wabo. Urabona muri ibi bihe hari nta bitaramo bihari ntaki. Iyo association niko kagakwiye kuba ari akazi kayo kubereka bati amahugurwa uburyo mushobora kuba muri gucuruza umuziki. Babona n'aya mafaranga bakabona uko bayatanga. Haboneka n'aya mafaranga bakabona uko bayatanga. Tukabona batubaza. Kubera ko nta murongo navuga bifite niyo mpamvu ibibazo byongera bikaza bikagaruka still n'ubundi ugasanga ya association cyari ryashyiraho rya huriro ry'abahanzi nta kintu uri kwintervena ku bahanzi. Turakomeza gushaka abayobozi b'iri shyirahamwe abahanzi bamaze no kubidusaba inshuro nyinshi batubwira bati ubundi mwaduhamagaye tugahura n'abo bayobozi b'iryo shyirahamwe muvuga tukababaza icyo batumariye. Bobi icyo bumva n'abatarimo icyo bazatumarira n'iki icyo bazabamarira n'iki cyatuma barizamo. Turabikoraho mu minsi iri imbere turaza gushaka ubuyobozi bw'iri shyirahamwe tubahurize hamwe n'abahanzi ubundi turebe uko bimeze. Yes, tuvuye kuri iyo nkuru kadukomereze ku yindi nkuru. Umwe mu bakunzi bacu mu cyumweru gishize yadusabye amakuru ya Kid Gaju. Yego, atubaza ati Kid Gaju ari hehe? Kuri ubu ngubu amakuru ahari nuko uyu musore yaramaze iminsi ari mu maboko y'inzego zishinzwe umutekano cyangwa ubutabera. Inzego z'ubutabera kubera ko yari yaratawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gucuruza abakobwa ndetse n'ubwinjiracyaha ku cyaha cyo gufata ku ngufu umwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda. Ubwinjiracyaha ubwo ni 2021. Ubwinjiracyaha ntabwo ndi umuhanga cyane mu mategeko ariko ntekereza ko ari kwa kundi ushobora gusanga umuntu agiye nko gukora ikintu nawe nyine ukamufasha. Ubwinjiracyaha n'ubufatanyacyaha. Katubihariye ba nyirabyo. Abize amategeko nibo babizi cyane kuturusha tutaza gushiduka turi gutera ibuye ku karere. Yes, rero ku itariki ya 24 z'ukwezi nyine nibwo Kid Gaju yagejejwe imbere y'urukiko. Ubwo ni ku wa kane w'icyumweru gishize nibwo yitabye urukiko atangira kuburanishwa ku cyaha nako ku kijyanye n'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Yego, hanyuma ku munsi w'ejo kuwa kabiri ku itariki ya 29 nibwo urukiko rwafashe umwanzuro yuko agomba kurekurwa by'agateganyo. Mu byaha ashinjwa yaregwaga hiyongeragaho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Kubera ko mu bizami ngo yakoreshejwe byagaragaye ko yakoresheje ibiyobyabwenge ariko yaminsi 90 iracyari myinshi. Yaminsi 90 ntiyatari. Kid Gaju yarekuwe ariko azakomeza gukurikiranwa ari hanze ndetse by'umwihariko akaba agiye gukomeza gukurikiranwa ku cyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Icyo gucuruza abantu no gufata ku ngufu ntabwo yabikuweho, yabihanaguweho n'urukiko, ahubwo agiye gukurikiranwa ku cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Man, gukoresha ibiyobyabwenge bigiye kumara abahanzi.
ikintu cyo gukoresha ibiyobyabwenge buriya kiri mu rubyiruko rwose ntabwo twavuga ngo ni mu bahanzi gusa abahanzi nibo tumenye cyane kuko nyine ni public figures kubera ko ari public figure urumva kuko nimba Jay Polly arimo sari kwihera abantu shose Kevin arimo Kid Gaju nawe buriya nuko yagize navuga amahirwe bakamurekura ubu ariko ari gukurikiranwa agiye gukurikiranwa kuri icyo cyaha still urumva ko ni ibintu bimaze gufata indi ntera nyaboneka ntabwo biba byoroshye ngaye nguko rero Kid Gaju ubu ari free yarekuwe tuzakomeza gushaka andi makuru ye nibidukundira interview ye nawe turaza kuyishaka kugira ngo agire ibyo atubwira hanyuma inkuru tugiye gusorezaho twihuse ni amarushanwa twe twababwiye n'ubundi yari n'abadj aho DJ Caspi ariwe wari waserukiye u Rwanda akagera muri kuri finale ejo nibwo yari yabitangaje ejo ni nabwo finale yabaye ejo yari yatangaje ko yageze kuri finale nyine yo kumva steps zose hanyuma ku munsi w'ejo nibwo yaje gutangaza ko rero yaje ku mwanya wa gatatu yego akaba yaserukiye u Rwanda bitari bibi rwose ni byiza ariko ikintu cyaje kugaragara muri comments kuko amakuru yose twayakuraga kwa Caspi n'ubundi ariko ikintu cyaje gutakuntangaza nabonye abantu bagenda bavuga ati what kubera iki aba DJs tuvuga ngo batamuhaye congratulations ego cyangwa se batigeze bamusupportinga ku rundi rwego nibyo ndi twavugaga ngo ihuriro ry'abahanzi ihuriro ry'aba DJ bariba ririho bakabona umuntu agiye muri battle ya Afrika byari biri guca ku mateleviziyo menshi ego kandi akomeye harimo na TV5 Monde n'amarushanwa aya marushanwa bayita DJ Battle Africa ahuriza hamwe aba DJ batandukanye bo muri ibi bihugu bya Afrika kuri iyi nshuro finale yagezeho ariyo DJ Caspi yari ariho uko muri kubibona finale yayigeze hasigaye aba DJ baturuka mu bihugu umunani byo ku mugabane wa Afurika aya marushanwa akaba abera muri Cote d'Ivoire ni naho DJ Caspi nawe yari yaragiye yagiye mu mpera z'icyumweru gishize rero nyuma nyine yo kuvangavanga imiziki no kwiye gushimisha abantu DJ Caspi byaje kurangira yegukanye umwanya wa gatatu mu gihe umwanya wa kabiri wegukanywe n'umurundikazi yego uri ku ruhande ni umurundikazi witwa DJ Walda ni we wegukanye umwanya wa kabiri Caspi wa gatatu uwa mbere witangazamakuru twashakishije uwa mbere ntago bamutweretse ariko ibi bihugu byo muri West hari ukuntu byikunda hari ukuntu nyine ruva nawe wabaye host gutes hanyuma icyo twavuga kuri iyi nkuru ni Counts kuri Caspi agarariye u Rwanda neza nabonye abafana yahakuye yahakuye abafana ibi aba ari ikintu kiba kimuzamuye ku rundi rwego kuko ni ibintu irushanwa ryabaye ku mugabane wa Afurika hose byatangiye batarahura buri wese akiri mu gihugu cye birangira bahuye urumva bavanga imiziki n'iki bikarangira yegukanye umwanya wa gatatu yahawe 300,000 by'amafaranga akoreshwa hariya muri Cote d'Ivoire ariko mu manyarwanda biri mu 500,000 biri mu 500,000 y'amafaranga y'u Rwanda hanyuma reka tumubwire ngo congratulations DJ Caspi tumwe bwihuse ati bonjour mumeze mute Kid Gaju arambabaje cyane abahanzi nyarwanda bakeneye amasengesho tangiro yakore nyine tumwe aduhaye amakuru ya Clarisse Karasira twaramubuze pejo tuzaza tubafite inkuru yewe nabonye we n'umugabo we bakoze fondasiyo ati hey Jacobine mwambaye neza pe nsuriza Ivan ndamukunda cyane ni Marine hano Gasogi mwari mu gihe ntababonye kandi Gasogi hari ubutumwa kuri Facebook yego kuri Facebook witwa Defon KM yagize ati hello BTN ndumva bikaze pe none se Kid Gaju n'urwo rwego agezeho koko birababaje n'ukuri abahanzi bacu nta ndangagaciro bafite uwitwa Santiago Gabijeda
adukurikiye ngo ari muri DRC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagize ati sali tunawafata 5-5 ni Gabi from DRC Murabano batalamu witwa Witurije Son Jean-Claude Van Damme we yagize ati mukomere cyane mbakurikira nibereye hano Mozambique ndabakunda cyane wow abantu akunze bacu bose bari Mozambique natwe turabakunda cyane wa nyuma yagize ati byitwa ufite Yesu Simon Pierre yagize ati aherereye ikarongi ati turahabaye ibyo MC Tino yavuze nibyo kuko iryo shyirahamwe ry'abahanzi ntacyo bakorera abahanzi keretse nimba babikora ntibimenyekane nk'ubu se nko muri ibi bihe bya COVID-19 bafashije iki kandi aho bakuraga baravuga shyize entre parenthèses bitaramo ati hahagaze ati uko nukuri iyi association iri ni y'abahanzi nabo nabo abantu babiyoboye nabyo nabo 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 rero ibyo ibyo COVID-19 nayo yabagezeho wajya gufasha nawe nyine bimeze neza ariko buriya nka association ni niyo mpamvu byitwa niyo mpamvu byitwa association areba mubabaye kurusha abandi muranihuza mukibiriya twihuje ntabwo twakwiburira ibisubizo niyo byaba bikeye ariko byaboneka ngene ngo urugero rwa mbere byibuze bakoresha abahanzi amahugurwa y'uburyo bashobora kubona amafaranga cyangwa uburyo bashobora gucuruza ibihangano byabo mu gihe ibitaramo byahagaze icyo si igisubizo cyo ni igisubizo hanyuma dushimiye abantu bose twabanye dore iminota yatugendanye mu kanya kuzaba amakuru akoze cyane hanyuma tubibutsa ko amakuru yose mushobora kujya muyakurikirana nanone kuri website yacu ariyo y3btn.rw naho aya makuru yose aba yahageze mwakoze cyane rero mwese twabanye reka dushimire Kapo uri kuri technique ndetse na Murego Clovis uri kuri kamera asigaye show busy trend naho ku munsi w'ejo ku itariki ya mbere mukomeze mugire tuzahura mu kwezi gutaha bye ubwo tuzahura mu kwezi gutaha